akabonera umugisha muri iyi saha tuba tubonye yo kugira ngo tube imbere y'Imana. Ni ubuntu rero bugeretse ku bundi, ni ubuntu tutamenyera, ni ibintu byo mvuga ngo jewe ntamenyera. Iyo ngiri ubuntu bwo kuboneka aho nshobora kuganiriza abantu ijambo ry'Imana, numva arandi mahirwe mashya mpaye yo kuba hari umuntu wamenya Kristo, yo kuba hari umuntu wahindukira uyu wajyaga utitwara neza agatangira kwitwara neza mu mibereho. Ndatekereza rero yuko nawe ariko bikomereye. Reka dusenge. Mana nzima, Mana y'icyubahiro, Mana nyir'ububasha, ngushimiye kugira neza kwawe, ngushimiye imbabazi zawe. Ndasenze muri uyu mwanya mwiza ngo ubane nanjye, ubane n'abanteze amatwi, ubane n'abakurikiye bari mu nzira, abari mu kazi ka buri munsi, abari mwami w'abami kwa muganga barwaye, cyangwa ahandi hantu hagoye ko hari umuntu wahagera, ariko ijwi ryawe ndasenze ngo rihagere ribashe kubahumuriza. Icyubahiro n'ikibi cyawe mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amen. Nongeye kuguha ikaze kandi ndabifuriza kugira umwaka mushya muhire, abo duherukana mu mwaka washize, abanyumvishe bwa mbere muri uyu mwaka, umwaka mushya muhire. Insanganyamatsiko rero tugiye kuganiraho kuri uyu munsi iravuga ku bintu bishya. Iravuga ngo umwaka mushya ariko n'ingamba nshya, new year and new ambitions. Ndashaka yuko tuza kuganira ku bintu nka bitatu, igihe nikiza kudukundira wenda turongeraho n'ibindi, ariko ndashaka ko tuza kuganira ku bintu nka bitatu dukwiriye guhindura cyangwa dukwiriye kwihatira nge nawe kugira ngo uyu mwaka uzatubere mwiza kurusha imyaka yawubanjirije. Maze iminsi guhera mu mpera z'umwaka utambutse ndetse no kuva uyu watangira, ibiganiro nakunze kuganiriza abantu haba ku mbuga nkoranyambaga nkoresha zitandukanye, biragana cyane cyane ku guhinduka k'umuntu ku giti cye kurusha kwishimira yuko umwaka wahindutse. Nakomeje gukoresha ijambo kandi n'ubu ngiye gukoresha rivuga ngo imyaka ni imibare. Iyo udahinduye imyumvire n'imitekerereze, imyaka ikomeza yiyongera ihinduka, ariko we ntihagire igihinduka muri wowe. Iyo umwaka urangiye akenshi twifurizanya ibyiza, kandi koko ni na byiza kubyifurizanya. Nanjye hari abona byifurije, hari n'ababinyifurije, n'ubu hari abakinyifuriza kugira umwaka mushya muhire, bakananyifuriza ibyo bumva nazageraho. Nanjye niko mbigenza, ni byiza. Ariko mwene data mu Kristo nkurikiye muri kano kanya, nagira ngo nkubwire yuko icyifuzo ubwacyo ntabwo gihagije. Kwifuriza umuntu kugira umwaka mushya ubwabyo ntabwo bihita bimushyira mu buzima bushya, kereka we yafashe ingamba zo kugira ibyo ahindura mu mibereho ye, ibyo ahindura mu myumvire ye, ibyo ahindura mu mikorere ye, hanyuma koko nibwo wa mwaka umubera mushya. Haleluya. Ayo niyo magambo turi bugende tuganiraho. Turi bwifashishe ibyanditswe byera, turi bwifashishe ubuhamya busanzwe yenda cyangwa ingero z'ubuzima busanzwe tubamo bwa buri munsi kugira ngo tugire icyo twunguka. Reka duhere mu ijambo ry'Imana turebe Kristo ubwo yari amaze gutoranya abigishwa. Kristo aza ku isi yari azanywe n'umurimo ukomeye, munini, mugari, ariko nabumbira mu ngingo imwe gusa ivuga ngo yaraje gucungura inyoko muntu. Gucungura inyoko muntu cyangwa kuduha agakiza cyangwa kutwunga n'Imana. Ahageze rero ntabwo ako kazi yagomba kugakora wenyine. Yagomba kugakorana n'abantu kugira ngo namara no kugenda bazasigare bagakora, bityo bibe uruhererekane, nanjye uyu munsi nzabe mbasha kugakora. Yesu yaza gukora wenyine akagenda adasize Ikinyarwanda cyiza baravuga ngo bamusigarira mu cyimbo cyangwa bamukurira mu ngata, akagenda atabasize. Uyu munsi iri jambo urimo kumva ntago wari kuba urimo kuryumva. Reka dusome amagambo ari muri Mariko. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Mariko, turasoma mu gice cyaho cya 3, dusome duhereye ku murongo wa 13. Haranditse ngo bukeye azamuka umusozi, ahamagara abashaka baza aho ari, atoranyamo 12 bo kubana nawe ngo abone uko ajya batuma kubwiriza ubutumwa bwiza. Abaho ubutware bwo kwirukana abadayimoni. Reka nongere nsome. Bukeye azamuka umusozi,
ahamagara abashaka baza aho ari, atoranyamo 12 bo kubana nawe ngo abone uko ajya batuma kubwiriza abantu ubutumwa, abaha ubutware bwo kwirukana abadayimoni. Nkuko nabivugaga, Kristo yaraje gucungura inyoko muntu, yaraje gucungura buri muntu wese abari bariho muri icyo gihe, natwe twabayeho nyuma. Ariko hageze yabanje gutoranyamo abantu b'intoranwa agomba gukorana nabo, agomba guha igihe, agomba kumarana nabo igihe kugira ngo abone uko ajya batuma, kandi amaze kubatoranya ntiyabohereje gutyo gusa, yabahaye n'ubutware, yabahaye imbaraga zituma bwa butumwa bagiye kuvuga babuvuga uko bikwiriye. Ubwo rero niba uri umuhanga wamenye icyo ndimo nitsitsaho, icyo nshaka kuvuga muri uyu mwaka mushya, kugira ngo uzakubere mushya ugutandukanire n'imyaka yawubanjirije, bigiye kuba imibare gusa, kuko rimwe uteranyijeho rimwe bibyara kabiri, yongeyeho akandi kabiri biba kane. Ibyo rwose ntabwo bisaba kubihishurirwa, nta n'ikintu cyabaho cyabihindura, nuko biteye. Ariko niba imyaka ihinduka mu rusengero usengeramo, mu itorero usengeramo, mu idini ubarizwamo, bakavuga ibyiza, bagahanura, ndetse niyo batahanura bakavuga ingamba bifuza kugeraho, mu nzego za politike haba hari ingamba zifuza kugerwaho, niyo mpamvu haba harateguwe n'ingengo y'imari igomba gutuma iteganyabikorwa ryateganyijwe rishyirwa mu bikorwa, nyine bigakunda. Mu rugo rw'umuntu ku giti cye aba yarashyizeho uburyo bwe bwihariye agomba kugera ku byo ashaka kugeraho. Ariko bisaba abantu kugira ngo ugere ku byo wifuza kugeraho. None wowe muri uyu mwaka witeguye kubana n'abantu bameze bate? Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo Kristo we azamuka umusozi ahamagara abantu ashaka. Bivuze ngo ikintu cya mbere ukwiriye kwihatira, you need to work on your inner circle. Ugomba kugira icyo ukora ku bantu bakwegereye cyane. Bisobanure neza, kugira icyo ukora ku bantu bakwegereye cyane. Menya ngo ni bande wirirwana nabo, ni bande ugendana nabo, ni bande mumarana igihe kinini, ni bande musangira ibitekerezo. Umufaransa we yabivuze neza ngo dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Mbwira uwo mugendana, mbwira uwo muhorana, biranyorohera guhita amenya uwo uriwe. Muri uyu mwaka niba ushaka ko ibintu bihinduka, niba ushaka ko bigenda nka kwa kundi abaswahili bavuga ngo mwaka mpya mambo mapya, cyangwa umwaka mushya ibintu bishya cyangwa ibihe bishya, icyo kintu cyiteho muvandi, mwene data rwose ukiteho. Niba udashaka guhindura inshuti, reka nkwereke, nagira ngo nkubwire yuko inshuti zishobora kuba atari mbi yenda kuba zikora ibintu bibi cyangwa zikujyana mu ngeso mbi, zishobora kuba ubwaza atari mbi, ariko zikaba nta n'icyo zikunguye, zikaba nta kintu zikunguye. Ukaba ugendana n'abantu badafite icyo bishe, ntibagire n'icyo bakijije. Niba mwaragendanye mu mwaka washize, no mu yari yarayibanjirije cyangwa yarawubanjirije, mukaba mwaragendanaga n'abantu bameze batyo, it's time to quit that cycle. Ni igihe cyawe cyo kugira ngo, mu Kinyarwanda cyiza cya Bibiliya bakoresha ijambo kwinyufura. Kwinyufura, to withdraw. Kwinyufura ni igihe cyo kugira ngo winyufura abantu bameze batyo, abantu batagize icyo bica, abantu badafite icyo bakijije, abantu badashobora kukugira inama yagera aho igukura n'aho ikugeza, abantu mubana bameze nk'inkoma amashyi gusa, icyo ukoze cyose niyo cyaba ari kibi nawe uzi neza ko atari cyiza, ariko bakagukomera amashyi kugira ngo yenda hari batagutakaza. Yandi magambo, winyufure, ugabanye umwanya wahaga abantu bagukomera amashyi gusa, utangire kwinjiza mu buzima bwawe abantu bashya bashobora kuguhinyuza, abantu bashobora kuzana icyo twakwita challenges, impinyuza muri wowe. Wakora ikintu bakakubwira bati you did it well, ariko hari ahantu we really know you, turakuzi neza, tuzi ubushobozi bwawe, nubwo wabikoze neza, ariko wajyaga kubikora neza kurushaho. Atari muri sanse yo kugupfobya, atari mu buryo bwo kuvuga yuko ntacyo ushoboye, ahubwo ari mu buryo bwo kuvuga abantu bishimira yuko ibikurimo ubibyaza umusaruro ku rwego rwo hejuru.
Haleluya. Mu kiganiro twakoranye mu mwaka washize cyasozaga umwaka washize, twaganiriye ku magambo yavugaga yuko mu mwaka mushya tugomba kugira new year, new me, a new hope and new opportunities. Njyewe mushya, umwaka mushya, njyewe mushya, ibyiringiro bishya n'amahirwe mashya. Akaba ari ibintego yawe, akaba ari ko gusenga kwawe, ubushakashatsi ukora akaba ari aho buganisha. Haleluya. Ibyo wifuza kugeraho byose ukabiganisha aho ngaho kugira ngo ube mushya, ugire ibyiringiro bishya, ndetse n'imiryango mishya ifunguke kuri wowe. Uyu munsi rero ndashaka kukubwira n'iki wakora. Ntabwo imiryango mishya ishobora gufunguka ugifite inshuti za kera zidafite icyo zishe, zidafite n'icyo zikijije. Simvuze ngo ubange, ahubwo ndavuze ngo binyufure, nk'uko Kristo yajyaga agera igihe akavuga ngo abigishwa banjye ni beza, ariko ndashaka kubonana na data. Ndashaka gufata igihe kugira ngo mbonane n'uwampaye misiyo, hanyuma tubarane turebe. Binyufure, baha igihe gitoya, uha igihe kinini abashobora kugira icyo bakungura, bityo naba abandi nawe badepandaga kuri wowe uzagira icyo ubungura kurushaho. Haleluya. Ijambo riratubwiye ngo atoranyamo abashaka. Bivuze ngo Yesu yaje gucungura abantu bose, ariko igihe kigeze agiye gutoranya abo gukorana nabo, yatoranyije abashaka. Hari criterias, hari ibyo yaheragaho kugira ngo abatoranye. Ntabwo ngiye kubivuga muri kano kanya, ahubwo reka nibwirire wowe. Niba ushaka kugera kure muri business, niba ushaka kugera kure mu buryo bwo gukorera Imana, reba abantu bagutanze gukorera Imana, hanyuma nurangiza ubegere, ubaganirize, umenye inzira banyuzemo. Ubwo toranya abo ushaka. Iyo warangije guhitamo icyo ushaka kugeraho, icyo nicyo kigena abo umarana nabo igihe kinini. Ndabizi bamwe seems like it's somehow hard or impossible to say no to your former friends. Rimwe na rimwe bijya bigora, umuntu akubwiye ati ndagukeneye, ukamubwira uti ariko ndi busy, ntago ndi kuboneka muri iyi minsi. Bazatangira bavuge ngo urirata, uribona, sinzi ibintu yadukanye. Ariko reka nkubwire inshuti yanjye, nta kintu cyiza kigerwaho hatatanzwe ibitambo. Nta kintu cyiza kigerwaho hatari abantu bakitangiye. Urugamba runaka rwo kubohora ahantu runaka, rwo kubohora igihugu runaka, rwo kugera ku iterambere runaka, hari abantu twakwita nk'iki, abantu b'imbanza, pioneers, abantu bagenda imbere y'abandi. Bene nabo ntabwo umuhagarika ngo bikunde. Muri uyu mwaka afata ingamba zo gukora nka kwa kundi Elisa yaratumye umugaragu we Gehazi, ubwo wa mugore bari barabaye mu nzu yabo, wabubakiye icyumba cyo hejuru bakajya basengeramo, ngo ashyiramo n'uburiri, ngo ashyiramo n'igitereko kitabaza naho gusomera ibyanditswe byera. Ayo makuru murayazi, basoma ijambo ry'Imana mu isezerano rya kera. Hanyuma igihe kiragira umwana waza gupfa. Elisa aravuga ati uyu mugore uje agenda gutya kubagaho rwose ndabona adafite inkuru nziza, kandi Imana ntabwo yayimbwiye. Ariko aperereje asanga umwana yapfuye. Afata Gehazi amuha inkoni, aramubwira ngo shyira nzira, irukanka, ntugire usuhuza, nturebe iburyo, nturebe ibumoso, ugende urambike iyi nkoni kuri uyu mwana. Nukuvuga ngo Elisa yarabaye uwo twakwita intwari y'imbanza ugereranye. Gehazi yarabaye intwari y'imbanza, yarabanjirije Elisa, yarabaye uwo twakwita forerunner, umuntu wiruka imbere y'undi kugira ngo amutegurire. Muri uyu mwaka niba ushaka kugera kure, ibyo ugiye gukora byose jya utekereza yuko umeze nk'umuntu uri kubanziriza abandi, urimo guca inzira abandi bazanyuramo. Ntukebakeba, mbese icyo ushaka kugeraho kitari cyagerwaho ntuhuga. Ushobora kumbwira uti none tuzakora ubutaruhuka? Abakristo bavandimwe, nagira ngo mbibutse yuko umukristo usenga rimwe na rimwe ntashobora kunesha Satani ukora buri munsi. Burya niyo turyamye Satani warakomeza agapanga imipango, twe turimo turuhuka. Gusa Imana ishimwe ko itubera amaso n'igihe dusinziye. Ariko ndashaka kukubwira yuko niba indi itari yarekeraho kukubaza, ntukwiriye kurekeraho gukora ibizajya muri yanda ukiri ku isi.
icyo ni kimwe. Niba ufite abana bakaba batari barekeraho kukubaza minerivare, ntukwiye kurekeraho gukora igihe b'abana batari bagera ku rugero rwo kuyishyurira. Niba kandi ibyo ukeneye mu buryo bw'umwuka bigusaba gusenga iminsi 2 mu cyumweru wiyirije, ntabwo ukwiriye kubihagarika igihe ibyo ukeneye mu buryo bw'umwuka utari wabigeraho. Niyo mpamvu mbabwiye ngo dukwiye kwitwara nka Gehazi wahawe inkoni na Elisa, agenda uyirambike ku mwana hanyuma nyendaza muzure, ariko iyi nkoni iratuma adacikana, cyangwa se kuko yari yarangije gupfa iratuma atabora. Ni ukuvuga ngo uko uri bumusange ukarambikaho iyi nkoni nta kiri bwiyongereho. Abahanga bavuga yuko iyo umuntu amaze gushiramo umwuka, buri saha hari ikigero cy'ubukonje. Reka mbivuge neza kugira ngo ubyumve. Buri saha hari ikigero cy'ubushyuhe agenda atakaza, akagenda yinjira mu kigero cy'ubukonje. Murabizi muri bino bihe nta muntu winjira ahantu batabanje kumupima umuriro bakanakwereka 36, 36 n'ibice 8 aho ngaho. Naho mu bushyuhe bw'umubiri w'umuntu utarwaye buba buganisha. Kereka iyo uje wiruka yenda wabize ibyera byinshi, ubushyuhe bukaba bwazamuwe n'ibyo wari urimo gukora, ariko ubundi umuntu uri pose utuje naho ngaho. Iyo umuntu rero amaze gushiramo umwuka, bwa bushyuhe bugenda butakara, buri saha hari ikiba kivuyeho, buri saha hari ikiba kivuyeho. Ni ukuvuga ngo ni nako n'umubiri wa muntu wapfuye ugenda uganisha ku kubora. Iyi nkoni rero yari igiye kugira ngo aho Gehazi ari busange umwana ubukonje bugeze, ubwo bye kongera kurenga aho ngaho. Niyo mpamvu Elisa yamubwiye ati cebura shyira nzira irukanka ntukebaguze. Nanjye rero ndakubwira nifashishije urwo rugero, niba ufite ibintu wateguye wumva muri uyu mwaka ugomba kugeraho, tukiri muri uku kwezi kwa mbere, tukiri mu ntangiro z'umwaka, nicyo gihe cyiza cyo kwiyegereza abantu bazabigufasha. Haleluya! Nicyo gihe cyiza cyo kwiyegereza, cyo gutoranya inshuti. Ijambo ry'Imana ryabitubwiye neza ngo azamuka umusozi ahamagara abashaka baza aho ari. Tugarutse mu mvuga y'abakristo cyangwa y'abarokore, twavuga ngo uyu muntu avuze ngo kuzamuka umusozi, ahanini abashatse kuvuga gusenga. Fata igihe ubisengere, genzuza ubwenge wahawe, ureba abantu bakwiriye kugufasha kugera aho wifuza kugera, aho usiganirwa kugera, kandi numara kubabona ukorane nabo, kuko abo bantu ntabwo muzahorana. Hari umuririmbyi umwe w'indirimbo zo hakurya hano mu gihugu cy'abaturanyi cya Kongo, menya yitwa Awilo Ngomba, yigeze kuririmba indirimbo ariko avugamo interuro imwe ngiye kuvuga nshaka kwifashisha. Aravuga ngo attention, les bonnes choses ne durent jamais. Mwitonde, ibintu byiza ntabwo bitinda. Burya n'abantu beza kenshi ntabwo dutindana nabo. Kubera iki? Imana yabaremanye umutima uteye gutyo kugira ngo tubasaranganye. Uyu munsi uri kumwe nawe, mukoreshe, bana nawe, hanyuma igihe cyo gutandukana nawe kugira ngo azajye kubana n'undi nawe agira hamugeza, kizagere hari aho agusize. Bihinduka ikibazo gikomeye cyane iyo wabanye n'umuntu mukabana umwaka, mukabana wa kabiri, mukabana wa gatatu, ikabitanu, akaba nta kintu na kimwe wamwigiyeho. Mwatandukana ugahita uvuga ngo ariko we ngo Satani yaranyaze, ngo yantwaye inshuti nziza. Ntabwo Satani ntiyakunyaze kuko agiye. Satani yakunyaze igihe wabanaga n'umuntu w'umumaro, ntumwigireho iby'umumaro. Burya kwiga n'ukwigana. Buke yazamuka umusozi ahamagara abashaka baza aho ari, atoranyamo 12 bo kubana nawe. To spend time with. Atoranyamo 12 bo kubana nawe. Bari kumwe nawe mu gitondo, bari kumwe nawe nimugoroba. Agiye kugenda, aba nibo yise intumwa, the apostles cyangwa ba apotre, intumwa. Abandi barabigishwa ari benshi, ariko muri abo bigishijwe atoranyamo 12. Nawe fata igihe wiyegereza abantu, kandi uko ubiyegereza ugenda umenya ibibarimo. Uko ubiyegereza ufata igihe cyo kubiga, uko ubiyegereza ufata igihe cyo kumenya buri muntu umwanya ukwiriye kumushyiramo, uko ubiyegereza umenye igihe umarana na buri umwe bitewe n'igihe afite.
kuko nanone ntabwo uhamagara abantu bashya mu buzima bwawe cyangwa ntiwinjiza abantu bashya mu buzima bwawe ngo nibarangiza bashake base n'abagiye guhinduka imbata zawe kandi utabibahembera. Nongere nkoresha urugero nkunda gutanga cyane cyane iyo ndimo kwigisha abantu ibigendanye n'inyigisho zo gukira ibikomere. Nkunda kubwira abantu ko ubuzima bw'umuntu ari nk'ikipe. Ni nk'ikipe y'umupira w'amaguru cyangwa ni nk'ikipe y'umupira w'amaboko, yaba volleyball, yaba basketball, yaba handball n'iyindi itandukanye. Reka turebere hamwe ubuzima bw'ikipe bubaho bute. Mu ikipe habamo abantu bita ndabikoresha mu rurimi rw'igifaransa babita ngo ni meneur d'équipe. N'abakinnyi basa n'abayoboye abandi. Niyo mpamvu mu ikipe, reka mfate urugero ku ikipe y'umupira w'amaguru kuko benshi niwo tumenyereye nubwo harimo n'abatawukunda, ariko byibuze ibyo ndi buvuge ibyo ari byo byose uraza kugerageza kuba warabibonesheje amaso nubwo waba utawukunda. Habamo umuntu bita kapiteni w'ikipe, umuyobozi w'ikipe. Iyo ari mu kibuga aba yambaye akantu ku kuboko bita brassard cyangwa armband. Ni akantu kamutandukanya n'abandi bakinnyi kerekana yuko ari we uyoboye abandi bakinnyi. Buryo hagize ikosa riba niwe muntu wa mbere ujya kudiringa na wa muntu uvuza ifirimbi, arbitre cyangwa referee cyangwa mupiga firimbi, niwe umwegera. Birakwiriye rero nuzana abantu menya n'uburyo ukwiriye kubashyira mu myanya. Erega nkubwire nta wundi muntu uzabaho mu kimbo cyawe, kandi ubuzima tubaho kuri ino si ni bumwe. Ubundi tuzabaho n'ubudahinduka, ntacyo tuzaba twifuza. Ntabwo tuzaba dukora ngo abana barye, ntabwo tuzaba dukora ngo tugere kuri izi ntego twiyemeje, tuzaba turuhutse imiruho n'imihati. Ariko tant que on est ici bas, on doit bosser, on doit travailler, on doit mener une vie d'équipe et une vie d'ensemble. Nta kindi wabihinduraho, nyine tukiri ku isi nuko biteye, turabura icyuya, turakora, tugomba kubaho kandi nk'ikipe. Muri iyo kipe rero yawe ni bande ukwiriye kwangaja muri uyu mwaka? Abakunda umupira w'amaguru murabizi igihe cya Mercato cyageze cyangwa recruitment. Bibazo biba byavutse, amakuru abashyushye hirya no hino mu bitangazamakuru, tuzagura uyu, tuzagenda gutya. Ibyo ukwiriye kubyigiraho nk'uko Yesu yazamutse umusozi agasenga, kandi yamara gusenga, iyo usomye muri Matayo usanga havuga yuko yaraye asenga akabona gutoranya abigishwa. Nuko nabisomye hano muri Mariko, ariko nusoma muri Matayo mu gice cya 10 guhera ku murongo wa 1 kugera ku wa 4, uri buze kubona yuko Yesu yaraye asenga. Ntabwo yararaye ku musozi gusa muri tourism cyangwa mu butembere buraho, oya, yarasengaga kugira ngo Mwuka Wera, kugira ngo se wamwohereje amuhitiremo. Yaraye asenga. Yesu nashimwe. Ndifuza rero yuko nawe ndetse nanjye, nta muntu utifuza kugira inshuti nshya z'umumaro. Kubyifuza ni kimwe, kugira icyo bikoraho ni ikindi. Gira icyo bikoraho rero. Gira icyo bikoraho. Uku kwezi kwa mbere nawe kuba ukwezi kwa Mercato, kuba ukwezi kwa recruitment, kuba ukwezi ko kujya ku isoko ry'umurimo. Noneho winjiza abantu bashya bashobora kugufasha kugera ku byo wiyemeje. Ibanga ni ukutikunda. Ibanga ni ukumenya yuko nawe nihagira umuntu ushaka ko winjira mu buzima bwe bundi bushya kugira ngo umugeze ku cyo yifuza, cyangwa ku cyo yagambiriye, cyangwa ku cyo yasezeranyijwe n'Imana, cyangwa ku cyo yatangiye, haba kumuha inama, haba kumufata amaboko mu buryo bumwe cyangwa ubundi, haba kumwungura ubumenyi, haba no kumuha amafaranga cyangwa ibindi bintu bifatika bishobora kumufasha. Imana ikunda abantu batanga batishama. Numva ari ku ijambo ry'Imana rivuga. Nayo ngo itanga itishama, itanga itikanyiza, itanga. Ariko igiye gutanga irareba ikavuga ngo ni yihe ntumbero, ni ndabyita intumbero se, intumbero naho umuntu yenda kujya. Motive ntabwo ari intumbero. Reka mvuge ngo
ni iki cyihishe inyuma y'ibyo uyu muntu ansaba? The reason behind, the motive behind. Ibi arimo aransaba inshuti nshya, ariko arashaka kuze-exploit, arashaka kuzibyaza umusaruro gusa, ariko we nihagira unsaba inshuti nshya ngasanga ibyo nshuti kwije, uyu urimo kunsaba ni wubyujuje, ahari we nimuhuza n'abantu bashya azabyemera. Aho niho hari ibanga. Nagira ngo nkwibutse yuko niba uri bushakishe ndetse ukanasenga ariko ushaka inshuti zo kubyaza umusaruro gusa, wowe utazagira icyo umarira. Ndagukomeje muvandimwe, nunazibona ntabwo zizaba zoherejwe n'Imana, zizaba zizanywe yenda n'ibintu runaka cyangwa n'ijisho ryawe ryazirambagije ukazihamagara. Ariko niba ushaka ko ibintu uri bubikore nk'uko Kristo yabikoze, agasiga umuhamagaro we mu maboko meza w'intumwa 12, muri izo 12 agatoranyamo 3 z'imbanza, akavuga ati abangaba n'abana b'inkuba, Boanerige cyangwa Boanerges, hanyuma akavuga ati abangaba bo rwose, ndetse muri abo 3 agatoranyamo umwe ari we Kefa cyangwa Petero, cyangwa uhoze yitwa Simoni mwene Yona, akamuhindurira izina akamubwira ati you shall no longer be called Simon, ntabwo uzakomezwa kwitwa Simoni ahubwo nkwise Kefa cyangwa Petero, nkuko twe tubisoma mu ijambo ry'Imana, byavuye mu rurimi yabivuzemo rw'icyarameya bikajya mu kigiriki, bikava mu kigiriki bikajya mu gifaransa cyangwa mu zindi ndimi nyine, bikatugeraho yitwa Petero. Nawe ukeneye abantu bagufata amaboko, ndetse n'igihe urugendo rwawe rwazaba rurangiye ku isi cyangwa urugendo rwawe rurangiye mu gice kimwe rugiye gukomereza ahandi. Hari abantu muri uyu mwaka bazava muri Afurika bakajya kuba ku yindi migabane, hari abazava ku yindi migabane bakaza muri Afurika, hari abazava mu Rwanda bakajya mu bihugu duturanye, hari abazava mu bihugu duturanye bakaza mu Rwanda. Iyo shift ibaye, ibyo wari waratangiye ubisiga mu biganza byandi. Hano ku isi ntabwo tuhaba ubuzima bw'ubuziraherezo. Jya utegura ikintu, jya ukora ikintu unavuga uti hari undi muntu ku ruhande ariko undeberaho. Mu Rwanda tugira ibintu byiza cyane, iyo bidahindutse amagambo gusa ngo nujya muri pratique ubibure. Hari intego ukunda kumva mu bantu bikorera muri private sector, ukayumva mu nzego bwite za leta, igahinduka n'intero mu baturage hose ngo bandebereho. Iyo bidahindutse amagambo gusa, nyirumva ni ijambo riryohereye kuryumva, to be the role model, kubikitegererezo, bandebereho. Iyo bigiye mu bikorwa biba byiza cyane. Ibyo ukora ninde ukureberaho ku buryo umunsi uzaba utakiriho, cyangwa niyo waba uriho ariko ukaba utari aho bikorerwa kandi utari bubisenye. Imana ikunda imishinga myiza iteguye neza kandi y'igihe kirekire. Iyo ugiye kwaka inguzanyo muri banki, hari mu bintu bareba niba icyo wakira inguzanyo ari ikintu kiri consistent, kiri sustainable, nukuvuga ngo ni ikintu gifatika kandi kitari buveho uwo munsi. Icyo utanzeho ingwate niba ari inzu, bareba niba n'umuyaga usanzwe utaza ngo uyisenye. Mu yandi magambo, Imana iyo igiye gufasha irabanza ikareba ngo uwo ngiye gufasha, uwo ngiye guha inshuti, uwo ngiye gufata amaboko, uwo ngiye guha inshuti nshya, uwo ngiye guha nge uko mbyizera nuko Imana yabimbwiye. Yambwiye ko uyu mwaka ari umwaka mushya ku bantu bashya, abantu bemeye guhinduka cyangwa kugira ibyo bahindura, ku bantu bafite ibyiringiro bishya, hanyuma ikabaha new opportunities, uburyo bushya butandukanye n'ubwo bari basanzwe bafite. Niyo mpamvu ndimo kwitsitsa cyane kugira ngo wirebe inshuti yanjye, irebe ugendana nande, ngendana nande, nirirwana nande, nganira nande. Ese abo bantu batuma ibitekerezo byanjye byaguka? Ese abo bantu batuma ibyo ni intego mfite nshaka kugeraho maze imyaka myinshi ndwana nayo, byibuze mfite abantu muri uyu mwaka bashobora kumfasha kuzayigeraho? Nahawe rero wicika intege, wiba umunebwe. Recruiter, injiza inshuti nshya mu buzima. Niba hari inshuti zigeze kugukomeretsa, ngo ufite iyi nkuru ivuga yuko uwagukomerekeje ntabwo ahagarariye abantu bose basigaye, nta nubwo bari bamutumye rwose. Si ihame rero yuko nukomeretswa n'umuntu wari waramushyize mu ikipe y'ubuzima bwawe uhita uvuga ngo abantu bose ni babi, abantu babaye babi. Hari abakubereye babi ariko hari n'abahuye n'abantu beza. Bityo rero interuro urimo uvuga ntabwo ari ihame. Abantu
si babi. Hari umuntu wakubereye mubi, be specific, uvuga uti uyu muntu yambereye mubi. Niba ari umugabo wawe wakubereye mubi, ibyo ntibivuze yuko abagabo bose ari babi. Niba ari umugore wawe, ntabwo bivuze yuko abagore bose ari babi. Niba ari umwana cyangwa ari boyfriend cyangwa ari girlfriend cyangwa ari fellow believer muri church runaka musengana wakubereye mubi, mureke. Ngaruke ku ikipe y'umupira w'amaguru, nongere nkoresha urugero rwayo. Ntago muzi ko ikipe zijya zirukana ba coach, abatoza? Ntago mubizi? Biba byagenze bite? Baba baragiranye contract cyangwa amasezerano, hanyuma imihigo nibyo biyemeje bakabona bo baramuha amafaranga bamwemereye, ariko ntabageza ku byo yabemereye cyangwa ku byo bifuzaga kugeraho. Icyo bakora ni iki rero? Baramusezerera bakangaje undi. Niyo mpamvu nakubwiye ngo mu ikipe habamo abayobora abandi, habamo bita ba manager d'équipe. Kandi iyo ubonye bidakunda, uwayoboraga umusimbuzi undi byaba ngombwa ukamuhagarika, ukamususpanda, ukamushyira ku ntebe y'abasimbura se. Yakubera umuhemu, wagerageza ko mwakwiyunga bikanga, ukamurekura akagenda. Uyu mwaka reka kwizirika ku bintu runaka ubona bidakunda, reka guhambiranya ibintu bidahambiranye. Oya, niba ubona ibintu byanze, wasenga Imana ikakubwira ko ibyo bintu bidakunda, zibukira. Umuntu utazi guhurwa apfa nk'uwiyahuye, niko mu Kinyarwanda cyiza bavuga. Utazi kugira ibintu zinuka upfa nk'uwiyahuye. Ukajya ahantu ukahakubitirwa bwa mbere, batari ko nyamara hari ahantu uzahagwa. Ugasubirayo ukahakubitirwa bwa kabiri, ugasubirayo ukahakubitirwa bwa gatatu, kandi wareba icyo uhashaka ugasanga ntikinafatika. Icyakubera cyiza rero, aho kugira ngo uzakubitirwe bwa kane cyangwa igiti kizagukore mu jisho inshuro nyinshi kirindi iyo kirivanamo, zibukira. Inyufure bugiye ku ruhande. Nagira ngo nkubwire yuko kuba wareka umuntu mu gihe runaka, kuba wakura umuntu mu ikipe igufasha kugera ku ntego wiyemeje, ntibivuze yuko wamwanze. Ahubwo bivuze yuko ntabwo murimo mugihe arimo arabinzitize, arimo arabimbogamizi, arimo aratondagura inshinga bita kukurosera. Iryo jambo Bibiliya y'Ikinyarwanda ikoresha. Arimo arakubera intaza mu rugendo. Bumukweke rero, muzibukire rwose. N'uwo ufite akanya umwicaza umubwira uti ariko ibi ntabwo bigenda neza kubw'ibyo, tubacane wazima nenda zako, hanyuma nanjye ngende ukwanjye, dukomeze ubuzima bukomeze. Nibidakunda nta kundi, ariko niba ushaka kugera ku ntego zawe mu buryo bw'umwuka, mu buryo bw'umubiri, mu buryo bw'amafaranga, icyo waba wariyemeje cyose muri uyu mwaka, ndakwingingira ngo tukiri muri izi ntangiriro z'umwaka, reba ni bande ugendana nabo, ni bande utindana nabo. Kora ku ikipe y'ubuzima bwawe, gira icyo uyikoraho. Haleluya, gira icyo uyikoraho mu gihe gisa nk'iki ngiki. Tukiri mu itangiriro rwose. Burya umubyizi ni uwa kare, umwana apfa mu iterura, igiti kigororwa kikiri gito. Byose ni imigani y'Abanyarwanda, kandi akaburiye mwisiza burya mwisakara kukabona biragora. Iyo ni imigani y'Abanyarwanda. Ibi ndi kubivuga kubera iki? Ndi kubivuga ngo qui commence bien finit bien. Utangiye neza burya soza neza. Tangirana n'Imana usenga nkuko Yesu yagiye ku musozi. Tangirana n'abantu bazima ushobora kugira icyo ufasha, bakagiha agaciro, bashobora kugira icyo bakungura. Tangirana no kureba abo mumaranye igihe niba nta n'icyo bakungura, nubwo nta n'icyo bishe, ariko ubwo urahomba mu ruhande rumwe. Mu ruhande rumwe urahomba. Wibaha igihe kinini. Wibaha igihe kinini. Kuko iyo uhora uha igihe abatazi guha agaciro umwanya, uhora wubaka ibitazuzura cyangwa usenya n'ibyo wubatse mbere. Ijambo ry'Imana ririmo rituyobora ryatubwiye ngo azamuka umusozi, atora, ahamagara abashaka. Haleluya, arabahamagara. Ubwo ni ukuvuga ngo guhamagara twe twabigereranya n'iki? Reba ibyo ushaka kugeraho, ureba ababizi kukurusha, ubiyegereza. Hanyuma numara kubahamagara cyangwa numara kubiyegereza,
ntabwo ari bose muzahuza, ntabwo ari bose muzahuza. Ni amagambo ari muri Mariko mu gice cya 3, niba ariho gifungura nyakiramajwi yawe. Iki ni ikiganiro Imbaraga Zihindura. Njye ndi Pastor Viva urimo kukuganiriza. Turimo turaganira ku magambo avuga ngo umwaka mushya n'ingamba nshya. Atoranyemo 12 bo kubana nawe ngo abone uko ajya batuma kubwiriza abantu ubutumwa. Ariko yabatoranyije byagenze gute? Yabanje kuzamuka umusozi, arasenga, ahamagara abashaka baza aho ari. Iyegereza abantu ubona ukeneye, hanyuma numara kubiyegereza uko ugenda ubana nabo, nibwo uzatoranyamo abo kubana nabo, abo kugumana nabo, abo gutindana nabo. You cannot be one size fits all. Ntabwo ushobora kuba umuntu umwe. Hari imyenda bita one size fits all cyangwa ingofero. Ni imyenda ibikoze ku buryo ikweduka cyangwa yongerwa, cyangwa ifite utumashini, waba uri muto ukagenda udufunga ikegerana, waba uri munini ukadufungura. Ingofero hari ukuntu ziba zikoze ku buryo ushobora kuyongera. Bene iyo myambaro niyo bita one size fits all. Ntabwo rero ushobora kuba nk'uwo mwambaro, ntabwo wabana n'abantu bose. Impamvu Bibiliya itubwira ngo murwanye uruhande niba bishoboka, if possible, kuko hari aho bidashoboka ngo mubane n'abantu bose amahoro, hari aho bidashoboka. Ntabwo uzabana n'abantu bose. Mwarabisuzumye kuba uri mu ishuri wigana n'abantu 30 cyangwa 40, bagutungura bakubaza amazina y'abanyeshuri mwigana, ugasanga abuza amazina yenda ni 10, muri abi 10 abuza amazina yombi, ugasanga ni 2 cyangwa ni 3. Nukuvuga ngo muri ba bantu nubwo mwigana musangiye class, ariko muri iryo shuri mwigamo ntabwo musangiye ibyo mukunda n'ibyo mwanga, ntimusangiye imibereho ya buri munsi. Abo mugerageza kwegerana kurushaho, nibumenya ibibababaje, nibumenya. Mu minota mike nsigaje rero nawe ngiye kuguha umwanya niba wari udukurikiye. Hanyuma kandi ninza gusohoka muri studio ushobora kuza kumpamagara kuri 07 88 61 58 69. Iyo niyo urampamagara nsohotse muri studio. Reka mbanze ngusengere, hanyuma nimara kugusengera ndakubwira line yo muri studio umpamagare. Ngiye gusengana nawe kugira ngo Imana izagushoboze. Data mwiza, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, nsengeye umuntu wese wumvishira ijambo, nsengeye umuntu wese wakurikiye iyi nyigisho y'uyu munsi muri izi ntangiriro z'umwaka, ngo umugirire neza, umuhe ibihe byo gusenga, umuhe ibihe byo kwitekerezaho, ndetse n'abasobanukirwe yuko nubwo ashaka abantu bazima nabakwiriye kwitwara nk'ukwiriye kubanira neza abantu bazima. Kuko kenshi kamere muntu turikunda, dushaka ibyiza tukabishaka, nyamara kandi twebwe tutiteguye yuko ibyo byiza nibiza biri busange natwe turi beza. Shoboza buri muntu wese ushaka ko amahirwe akomanga kubaka urugi azakomanga. Shoboza buri muntu wese ushaka kubona abantu bazima kuba umuntu muzima. Shoboza buri muntu wese ufite imigambi myiza muri uyu mwaka kumuhuza n'abazamufata amaboko. Njyatuye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Reka nkubwire rero